Reka tubasuhuze kandi tubifurize ibihe byiza mu mukurikiranye channel yacu All Mining Update. Da ikituzanye muri iyi video rero ni ukugira ngo tubahe update kuri Cake Kwa. Murabona ko batanze update. Iyi update rero iragaragaza yuko guhera ejo saa moya UTC ejo saa moya tariki 10 saa moya abantu mutakoze KYC muzamurwa inyongeye na bundi buryo uzaba ufite bwo kongera gukora KYC. Icyo ni kimwe. Ubwo rero nyaboneka wowe uri muri iyi group cyangwa se umbashije kubona iyi video byihuse, icyo usabwa ni ukugira ngo ufate kano kanya bigishoboka ukore KYC ya Cake Kwa. Nanga ari ibintu bigoye, bisaba kuba wafotoye anuza yawe indangamuntu imbere n'inyuma, ukanafata agapapuro ukagashyira inyuma yayo guka kanditseho ngo Cake Kwa ku ndangamuntu, ubundi ukabifata mu ntoki ukaza kwifata wafata selfie kugira ngo nyine bigaragare ko iryo jambo ririho. Ni urugero barabikwere kuko ibyo bintu bikorwa. Ubwo rero nyaboneka wowe ubaye waramayininze Cake Kwa ukaba utarakora KYC rwose uri kumbabaza, icyo usabwa rero byubahirize muri ako kanya. Ikindi barakubwira ko biri buteke several days to proceed. Bino bintu bitwara igihe kinini mani, ni ukuvuga ngo iyo umaze gukora KYC biba bisaba ngo bayikorere verification cyangwa se babirebe neza ko birimo neza ibyo watanze byuzuye cyangwa se bisa n'imyirondoro watanze. Ubwo rero nyaboneka kubikora hakiri kare nicyo cyiza, bikore hakiri kare bigishoboka. Ikindi ni withdraw will be open, ni ukuvuga ngo withdraw ni saa moya ku itariki 15 waretse kundakariza wa mabyo she. Withdraw ni guhera tariki 15 saa moya, nayo dore ngiyi nkuru iriho. Ni ukuvuga ngo ibi bintu ni ibintu ugomba kubuzi neza cyane kuko iyi mining iri serious mu byo iri gukora. Ni ukuvuga ngo bari kuvuga ngo countdown time is displayed on platform. Niba utarareba ko ibi bintu bimeze ko, icyo usabwa urajya muri application yawe ya Cake Kwa kugira ngo uverify urebe withdraw igihe cyayo cyamaze gusetingwa, countdown iriho. Ubwo rero nyaboneka wowe uri kureba iyi video, icyo usabwa ni ukugira ngo uburi tayari ku itariki 15 dukore withdraw. Niba warakoze KYC yawe ikamara kuba verified, tubanze turebe ko KYC yabaye verified hano kuri account. Icyo usabwa nyaboneka wowe utarakora KYC rwose, nta kindi kintu nakwibwirira, nta kintu nabona naguha cyangwa se nakubwira uretse kukubwira ngo niba utarakora KYC yawe ngibiri verified like this hano rwose urimo urahomba, kuko withdraw iyo yamaze gushyirwa countdown. Reka tudatinze tubirebe, uce kudukone data tujye kuri airdrop kuko ni tugiye gukora mining, ubirebe nabyo neza cyane kugira ngo ubashe kubyirebera step by step. Ubaye utarakora subscribe wayikora, icyo ngubwiye cyo nuko withdraw iyo ya isa nk'iyaje rwose yandi mananiza. Ndakeka muri kubibona neza cyane, murabona ko hasigaye iminsi 6 n'amasaha n'iminota 46. Ubwo ni ukuvuga ngo bikugenda bisubira inyuma muri kubibona ku masegonda, mpaka iminsi yishize agasigara 0. Ndakeka muri kubibona neza cyane, iminsi 6 n'isigaye n'iminota 46 iri kugenda ihinduka. Ejo hazaba hasigaye iminsi 5, ubukeye bwa 4 gutyo 3 2 mpaka byose birangiye. Ubwo rero nyaboneka uri aha ngaha ubaramayininze Cake Kwa, nta kindi kintu nakubwira. Icyo usabwa ni ukugira ngo nawe uverifiye muri account yawe ko ibi bintu biri kuba, ujye ureba niba igihe cyageze. Ubundi ubwo tariki 15 nk'uko itangazo ryabo rero kubitubwira, withdraw will start. Iki gihe nibwo tuzongera gusohora na video twerekana uburyo withdraw ikorwa, na indi video tuzongera gusohora tutarakora withdraw. Icyo ni ikintu mbabwiye, icyo mbabwiye ko nuko iyi nkuru ari inkuru tugomba kubatatu byani ngombwa ko tubasobanurira kuri YouTube channel All Mining Update. Ubaye utarakora subscribe wayikora, kora like, share, comment uyishyireho niba hari ikibazo waba ufite kuri mining ya Cake Kwa. Si na mining ya Cake Kwa gusa, ubaye ufite n'ikindi kibazo wakibaza watwandikira muri description, harimo link ya group ya WhatsApp itangirwamo amakuru All Mining Update nk'uko channel nayo yitwa. Nitwa
Samson ngewe ubagejejeho iyi video. Icyo usabwa rero we kora subscribe kuri iyi channel, ubundi turindire ko iyi minsi irangira muri kuyibona. Iminsi 6 iminota igenda ihinduka mpaka iyi withdraw ibaye available, ubundi tukemererwa kuyikandaho tugakora withdraw. I think muri kubibona ko bari kubivuga will be able to withdraw starting samoya UTC kuri 15. Murabizi uno mushinga ibintu byose wagiye utubwira ubishyize mu bikorwa. Ubwo rero namwe mube tayari, wowe utarakora kwese ndakugira inama yo kuyikora bigishoboka, kuko tariki 10 ejo nago bizabigikunda. Icyo usabwa rero bikore hakiri kare, ubundi nawe witegereze withdraw. Murakoze cyane, ibihe byiza kuri mwe mwese. Kora subscribe niba utarayikora.